Ibintu bibabaje cyane kuri Rocky wanyu mwakunze, twasakije channel yewe twabibuze. Nk'uko muri kugenda mubona kuri écran yanyu, ntabwo ikiri kuri chaîne ya YouTube, bamaze kuba bayisiba. Channel ya Rocky yari imaze ukwezi yujuje miliyoni y'aba subscribe, yamaze kuba yasibwa kuri chaîne ya YouTube. Ibi bintu birababaje, biteye agahinda ku muntu wakunze Rocky Kimomo. Channel ye rwose yamaze kuba yasibwa. Imana imworohereze kandi Imana, birababaje ibi bintu, uzi kwihiringa, ukihiringa, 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 ariko channel bagahita bayisiba. Ibintu bibabaje, biteye agahinda. Ni amakuru dukesha ibitangazamakuru inyarwanda.com, yanditse igira iti: "Nyuma y'ukwezi kumwe Rocky Kimomo channel ye yujuje aba subscribe ibihumbi, sorry, miliyoni y'aba subscribe, yaje kuba yasibwa kuri YouTube bitewe n'amakosa yakoze kuri iyi chaîne." Sinzi, abantu benshi nagiye numva bavuga ngo ni muri videwo ze, ngo videwo ze ngo yashyizemo ya filime twabonye y'abantu nyine, y'ibintu by'ibikoko, ngo biriya bintu ntabwo biba byemewe, ibintu by'ibikoko nyine hahandi ngo yinjiye. I know niko twagiye tubyumva, ariko ntabwo turi sure neza. Ariko nagira ngo Mana, ni ukuri Imana basi mworohereze. Kera twamvaga ngo bamwambuye monetize, none ubu ngubu bayisibwe, bayisibye, ntakiriho. Njyewe maze gusibirwa ama channel abiri. Njyewe imvune byonyine umuntu atakaza muri ibi bintu, imvune umuntu atakaza muri ibi bintu, tuvuga: "Se Mana, ibi ni ibiki? Ni ibiki biri kumbaho? Kubera iki ari njye biri kubaho?" Ariko nagira ngo nihanganishe Rocky kandi nkomeze abantu bakunzi be bose bamukunda, kuko yari amaze kugira brand ikomeye cyane, yari amaze kugira abakunzi bakomeye cyane bamukurikira bitewe n'amakuru yagendaga agezwaho. Ntabwo wari gucaho amasaha 2 cyangwa isaha imwe utabonye ikiganiro cya Rocky Kimomo. Ariko umwanzi satani, umwanzi utajya wishimira ibyiza by'abana b'Abanyarwanda cyangwa by'abantu muri rusange, umwanzi w'ibihe ni satani. None ndebera Rocky ko nta kundi, nafungura indi chaîne, dore ko anayifite Rocky Kimomo. Yari afite Rocky Entertainment. Entertainment niyo basibye yujuje 1M, 1 million subscribe. Rero tuzaba tumukurikira ku yindi chaîne ye ya Rocky Entertainment, yenda azafungura n'indi. Ariko ni ibintu bibabaje kubona nyine wari uri mu murongo mwiza, satani ntabyishimire, satani ntiyishimire kuba muri uwo murongo, ahubwo akishimira kugusenya kugira ngo ibikorwa byawe bitagera ahantu heza. Imana imworohereze kandi Imana imuhe kwihangana. Reka mbifurize umugisha w'Imana ahantu hose muri mpande zose z'isi, mwumve yuko mbakunda kandi amahoro y'Imana akomeze kuganza mu mitima yanyu, abahe gutunga mugatunganirwa. Wowe utameze neza, ihanganira ubuzima urimo. Wowe warwaye, ihangane, kuko buriya mu buzima tujya tugira ibibazo bigiye bitandukanye, tukagira agahinda kagiye gatandukanye. Ariko twagira ngo tubabwire ngo turabakunda cyane kandi amahoro, umugisha, byose bijye bibana namwe. Imana ibarinde gusoza uyu mwaka amahoro kandi ibarinde gusoza uyu mwaka mwiza mumeze neza cyane, mwumva muri ahantu heza cyane kandi ahantu hashimishije. Reka twifurize gukomera kwa Rocky, Imana imworohereze. Kuba channel ye bayisibye birababaje, biteye agahinda, ariko Imana niyo ya mbere muri byose. Rocky Entertainment wacu twakundaga bugasobanura ka filime, njye nakuze numva asobanura, nkura nkunda filimi ze bitewe na sound ye n'ukuntu abivuga, mba wumva ari ibyansana. Ariko reka dutegereze, yenda tuzabwira andi makuru azaba ahari yo kugira ngo channel ye igaruke mu murongo mwiza. Turabizi neza yuko wenda ashobora kuripairinga ikagaruka, bakamubabarira. Mana, ni ukuri kw'Imana, Imana basi mworohereze pe, kuko twe nk'abana b'abantu ntacyo twavuga. Ntabwo wavuguriza imigambi y'Imana ku buzima. Iyo Imana ishaka kugira ngo nyine ikunyuze mu bigeragezo, irabikunyuzamo kugira ngo ikunyuze ahantu habi cyane utabasha nawe kwihanganira, irabikora. Ariko umwana w'umuhungu rwose ahuye n'uruva gusenya, Rocky Kimomo ahuye n'ibibazo bigiye bitandukanye. Imana imworohereze kandi Imana igomeze imufashe yaguke muri byose. N'ubundi se ko afite impano ye, azayikuza, ndabyizeye. Ariko abakunzi be rwose birababaje, biteye agahinda kenshi cyane. Nta kundi, njyewe maze gusibirwa channel ebyiri zose, nzi agahinda nagize, mbone navunitse. Noneho amaze kugera kuri M, 1M, ni abantu benshi cyane aba yarakoze, aba yaravunitse, aba yarashoye. Murumva namwe imvune zirimo. Ngayo nguko rero, ndabakunda cyane, umugisha w'Imana ubane namwe, kandi mwifuze gusoza umwaka neza, muzawugiremo ibyiza gusa, amahoro, umutekano, byose bizima, Imana izabigaragariza. Bye bye, ndabakunda.